Mu Kinyarwanda baca umugani bati nitabiye burya ibishaki yayo. Uyu mugani wadutse ku ngoma ya Kigeri Rwabugiri ahagana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda. Mugani rero ngo waciwe na Nyirakigeri Murorunkwere, nyina wa Rwabugiri nyine. Kuri iyo ngoma ya Rwabugiri rero, Murorunkwere yatonesheje umugabo witwaga Seruteganya rwa Kivura. Mu nkingo za Kamonyi yaramukunda aramukundwakaza. Ngo yamutonesheje ari mu Mbogo bwa Mbirima, aho ni muri Kigali, Seruteganya uwo yamaze gutona by'akadasohoka, rubanda bakavuga ko yacyuye Murorunkwere kandi ari ikizira. Ubwo rero Murorunkwere ngo yaregwaga n'abakono ndetse n'abakonokazi bene wabo, dore ko nawe yari umukonokazi mwene Mitari mu Mataba ya Ndiza. Abisengeneza be abagore ba Rwabugiri cyane cyane nibo bamushinjaga ko afite inda ya Seruteganya. Nuko Murorunkwere amaze kumva icyo ko igihugu kimutererana kandi kimutera urubwa, atumiza umuhungu we Rwabugiri kugira ngo babonane, amwereke ko adatwite koko. Intumwa ze ziba nyinshi kuri Rwabugiri, ariko we akirengagiza ayo magambo ya nyina amutumaho. Ngo kuko rubanda rwari rwaramubwiye amagambo y'imvaho cyangwa se ibyo babeshyeraga nyina we akumva ari ukuri. Murorunkwere amaze kubona ko umuhungu we yamusuzuguranye amagambo, ahera ko ashaka abantu aha inka y'imbyeyi ayohereza kuri Rwabugiri wari utuye Rwamaraba. Arabatuma ati nimushyire Rwabugiri inka, nimuyigeze i Rwamaraba ntimuzatume inyana yayo yonka. Ati nibucya muzayijyane yonyine, inyana yayo muyisige ku icumbi ryanyu, nimugera kuri Rwabugiri muzayimwereke. Nigumya kwabira muzabone kuvuga ubutumwa muti Murorunkwere yadutumye ngo reba iyi nka igumya kwabira, harya uko ni uko itabona iyayo. Ubwo rero nyine Murorunkwere yashakaga kwereka cyangwa se kumvisha ko yanze kwitaba, ariko abibwira umuhungu we ati kandi muzamumbwirire muti burya nitabiye ibishaki yayo. Abwira Rwabugiri ko nubwo umuntu atabira ariko arusha inka gukunda umwana we, yabyivugagaho kuko Rwabugiri atakigeraga ahari. Uko intumwa za Murorunkwere ziragenda zisoza ubutumwa, ziburangije zungamo ziti kandi nyagasani ibuzi yayo irakuba, yamara gukuba ntibe igifite imbabazi. Rwabugiri amaze kumva amagambo nyina yamutumyeho, asubiza intumwa ze ati nimugene mumumbwirire muti inka iyibuzi yayo barayihadika, bakayitsindira igatora ikagumya gukamwa ubusuri itagifite iyayo. Ubwo yacyuriraga nyina nyine amubwira ko yacyuwe na Seruteganya. Intumwa za Murorunkwere zirahindukira zimubwira ubutumwa Rwabugiri yababwiye. Murorunkwere abyumvise agwa mu kantu, niko guhamagaza Seruteganya amubwira amakuba barimo, bajya inama y'uko babigenza. Nuko bajya inama batuma kuri Nyiringango ya Nyagihanga kuri Nkoronko, kuko yari inshuti ye, bati genda ubwire Nkoronko uti nuramukubwiye Rwabugiri ko Murorunkwere adatwite araturimbura, ahubwo genda umubwire ko atwite kuko we ntacyo azamutwara. Nkoronko aremera kuko n'ubundi yari umugambanyi, ahindukira yemeza ko Murorunkwere atwite. Rwabugiri abyumvise niko guteza Murorunkwere na Seruteganya watanyije inyana na nyina, babatsinda Imbirima na Matovu. Nkoronko rero kuko n'ubundi yari umugabo wa nyina wa Rwabugiri ari we Murorunkwere, yaje kuvuga yuko Murorunkwere atwite ashaka ko yihimura kuri Seruteganya wari warabaye umutoni ku mugore we mbere y'uko acyurwa na mukuru we ari we Rwogera wari waramukijwe ingoma y'igihugu. Seruteganya rero aza gusakizwa na Murorunkwere, nawe aza gupfa agwaho Imbirima na Matovu. Kuva ubwo rero biba insigamigani cyangwa se biba insigamugani, imwe yitwa ngo nitabiye ibishaki yayo. Nitabiye ibishaki yayo rero burya ni akari mu nda y'umutima w'umubyeyi uba yifuza umwana we ariko akaba atakimubona bitewe n'ibihe. Ngaha rero ahakomotse insigamugani yitwa nitabiye ibishaki yayo, ariko ni ukuzimiza kwa Murorunkwere yazimirizaga ku muhungu we Rwabugiri. Ngaho ducimbikiye umugani wacu uyu munsi, tuzongera ubutaha. Murakoze cyane.